ubundi nta muntu urenze cyane ba kuko nta rushobora byose twese turaza tugatambuka abubu babyita ubuntu gucaho twese kugeza ubu turabacakara b'igihe n'ahantu tuba igihe n'ahantu biratuzitira biratugenga washakaye navuga ko ari byo bitugenera uburyo tubaho washaka kurwana n'igihe n'ahantu ndavuga iyi si turimo umuntu yabigereranya nubwo nabyo ari uguhamuka agaciro adafite nk'uwabona isazi cyangwa urushishi rwashaka kwitambika inzovu ngo idatambuka byanze bikunze iratambuka ninamenye ko rwa rushishi cyangwa isazi byari bihari mu by'ukuri nubwo rimwe na rimwe byashusha bityo nta muntu w'igihangane ubaho none mwaramwe ubwo twese duciye bugufi twakoroheranye tukabana mu mahoro imana yonyine niyo gihangane kuko ishobora byose ibindi byose birarangira imana yonyine niyo ikomeye ibindi byose ntakigenda uretse njyewe kuko ndarenze